Ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya Arabie ryabateguriye umukino witwa n'inyagasambu rirarema. Wanditswe na Manishimwe Dieudonné unonosorwa n'itorero ndamutsa. Muri iyi minsi hari imvugo iharawe mu rubyiruko cyane cyane rw'abasore ngo nta bukwe duteze gukora. Ibi nk'umwanditsi byanteye kwibaza niba koko byaba ari by'abasore badateganya gukora ubukwe. Maze negera bamwe mu bakobwa ngo bambwire niba koko abasore batakibarambagiza. Abenshi mu bo twavuganye bambwiye ko abasore bahari ariko ngo abagabo barabuze. Aha nawe wakwibaza kimwe nanjye niba abasore atari bo bavamo abagabo. Igisubizo bampaye ni uko ngo abasore benshi kuri ubu bahugiye mu bintu byo kwinezeza cyane ku buryo badashaka gushaka abagore ngo bakore imiryango. Nk'umuhanzi ibi byanteye kwibaza niba nta basore bashobora kugendera kuri iyi mpamvu bagahemukira abakobwa bitwaje ko bari muri bake bemeye kubashaka ngo babagire abagore babo. Ariko se ubundi tugarutse ku ibura ry'abagabo ko bavuga ko ntaho ritarema koko barabuze cyangwa abakobwa babashakira aho batari? Nimukurikire umukino. Ama uracyari kwanura? Gije ndagusize rwose uyu munsi. Yampaye nka rero, wese warangije. Ariko abantu baruguru umwanura kare mu gakabya we. Reka nta kare. Umuntu ubutaguze mu gitondo ntagure ku manywa, umugoroba ukagera ntagure, abategereje kugura nijoro se. Yamara igihe umuntu isigaza nka gutyo ukajya kubona ukuntu abakiriya baraje baraguze, ayo mugoroba akaboneka. Komeza ucuruze se nkuje, njyewe nditaye nzajya duke ndyame kare n'inyagasambu rirarema. Apo, reka nanjye nanuye nitahire. Ahubwo se wamfashije ko n'ubundi uhagaze. Oya shareka ngo usige. Uyu munsi ndashaka kugera mu rugo kare ngateka. Wa mukobwa udufasha ntahari. Mpanuriye rero natinda cyane. Yashawe insinga ndinda tujyane. Usaba n'umuhanda wongeye nyine nawe ushobora kuba. Ntugende n'amaguru teke. Ubundi se Mugisha ko atakoze yagiye. Washa rwose yavuga ibyo kunsiga. Maze Mugisha yagiye mu cyaro narinze ko uyu munsi ndaza none. Murazaniye ibyo kunsiga koko. Reka ntabwo byashoboka ma. Urumva nabwira iki mu rugo babonye ntaharaye? Ariko nawe ntugakabye kwigira nyamwari. Ubu ntubona ko twageze mu kinyejana cya 2021? Iki kinyejana bakise cy'umuvuduko ntabwo tukiri mu 1500. Mbasha amani ndakuzi. Kucyite cy'umuvuduko se bivuga kuvuduka tujya mu basore? Ariko se uko nanjye gukura cyangwa mu gatebo kamwe n'abasore bose basanzwe sha? Wowe kuko uri shere wanjye ntabwo nagushyira mu gatebo kamwe nawe. Ariko kandi nanone ku rundi ruhande mwese muri kimwe pe. Ntuzi urumva utarimo nshuka ngo nze kukuraza kandi uzi n'amahane ya papa. Ubwo ejo nazasobanura ko naraye he. Nibyo nakubwiraga ko yagiranye mwari ugakabye cyane. Ubabwiye ko agiye kurangura imari ukayibura ukagira impamvu zitumurara, ubwo baguhakanya koko? Ubwo se navuga ko napanze kujya mu mujyi gute kandi nari nzi ko na mama atari mu rugo. Ariko shaka umenye utazi kubeshya pe. Ubu se papa cyangwa mama wawe bazi uko ducuruza? Bazi uko turangura se? Kasha. Ubu se wabwiye utinageze wakaze mpita amenya amakuru ko mu mujyi barimo kugurisha ibintu mu cyamunara njyayo, bakuburanya bashingiye ku ki? Ntibamburanya ariko nereka ntaye. Oya shano nta gahunda nateguye kugusura uyu munsi rwose mbabarira. Asha ivuga gutyo mukate. Ni ukuri rwose numva ko uyu mugore amushaka cyane pe. Ni ukuri hangane tujyane. Oya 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 ma winsaba bidashoboka rwose. Ntabwo najya kurara iwawe noneho byongeye ntanabiteguye. None se ari gutegura iki mukunzi? Wari kuzana amatera uraraho cyangwa kwari ukubitegura ukazana ibiryo urarira? Ama wambabariye kuko nzaza ubutaha. Aha ni ukuri mbabarira pe. Ubuse ubutaha zabahawe iki gitandukanye n'icyo uyu munsi? Shashari ni ukuri hangane tujyane uyu munsi. Ibyo ubutaha bibara gutaha. Shaho waretse mukunzi. Basi hangane tubishyire ejo nimugoroba akazi karangiye. Si byo? Shahereka ni ukuri ejo Mugisha azaba yaje kandi nayo rwose unyumve. Reka ni ukuri kungorera ubusa uyu munsi n'ejo nta hantu bitaniye. Ama mbabarira mbabarira pe. Mbabarira uyu munsi rwose ntabwo byashoboka. Shahanagiye kandi mbabarira ntungushe mu mutego.
Nacho basa tunyana n'inkinyuta byuze nka 30 bitayekomereza. Sibyo bese. Ariko sama uwanditse kuko tukirinda gukora ibyo tutateguye. Tekereza ntinda naza. Tekereza ntinda. Naza yerekeza he kuko. Ariko azubona gutenda gute mukate. Eh? Ereka mu rugo bwirinze ndi nabwo. Kandi rwose niyo butaba twacara ku gacyusike. Ntubize ko ari ubuntu se. Ubuse tumaze kugibagirwa kangahe kandi tubufite. Ushize se giye tugira ubwoba tuzi ngo narasamye ntitwari twirinze wagira umuntu akorera bombo mwishashe ariko se ndi mukate nikabijwe ntanarira bombo mwishashe ubundi ugira ikibazo cyo kuba twabyanye ntabwo nkunda se urambeshye fite abandi nabyo nzabimenye mama karame ndagukunda nanjye nokwenda gukunda kana urankunda ndabizi ariko ntabwo ndaba umugore wawe uyu munsi uramutse nteye nda nayizane wawe cyangwa nayijyana kwa papa Kuki tutayizane wanjye? Mbese ubwo nyine ni nkaho uvuze ngo ndimbwa ntabasha gutunga umugore cyangwa kurera umwana. Sha, sawa mukate. Sari ko urandakubonye tu. Niba uramukubona guteye inda, ntabona amata n'imyenda by'umwana wanjye ngo nayo nkwiteho. Sha, sawa ntariyo ngaho itahire. Semuji. Amasafuru yahonda honda bawe mucuzi noneho. Ndi kubyegeranya vuba hano mu ngone nyine ngo nive mu nzira mwana. None siri kurwana n'icyo wegeranyije witonze. Cyangwa ukabanza ukayoza ukagerekeranya. Namara kuyoza ryari se kandi uzi ko ndibabwira agiye koza hano. Kerekane gushaka rero ko arinda kunsanga nyiraha. Aha gusanze se wabike. Cyangwa ubundi ugiye he ku uyu munsi nta kazi dufite. Amayi. Kusekaze. Umbasha ngo padre arabaza uko Kristo yiribwa. Hanyuma se nigumire hanaze dutera igiparu wa batatu ntaribi. Sha ntarebi rwose pe. Uri nibagwire. Nushaka kuzana n'amakarita twikinire. Amaninzi. Cyane rwose. Eh si bihehe yanze ntamara. Niko. Eh. Reka ninyarukire mbe nihugenza hano hafi nurangiza uraza kumpamagara. Ariko mugi. Ari ukuntu rwose witiranye ibintu. Gute. Mwana reka nkubwire buriye. Nibabwire ndamukunda cyane sinatosha mwaka ibyo ngibyo. Gweke. Cyane rwose. Shaba sibye ko nayo yampakane niyo nayo mwaka atabima. Ariko ubundi nibagwire. N'uwo mugore wanjye rwose ntabwo mutereta ku gahunda. Ese kubiseka. Umwana mwiza witonda mani. Namahaye marera. Ngaho hakana ko umunsi njya mu rugo nta kintu wakoze na mukatete. Naho ya mukatete se nakwirwa nguhisha mugi. None se. Mukatete rwose nta kindi kintu mushaka ko kitari ukunshimira hanjye. Ntacyo rwose pe. Eh. Umutandukanye rero nani wagure nteganya kuzarongora nkamugira umugore. None se nibagwira rushiki mukatete cyatuma utamurongora mama. Aka ne cyo haragatsendwe. Yeah. Igikobwa ubwira uti tujyane mu rugo gatagahita zayirukanka wa mugira umugore koko. Ubuso ko mukatana se ko nabande babigirara. Konferenje wenge nyine. Niyo nawe baramukatana nawe ntakwangire. Ubuse ko wasanga ngo nibagwira ushimagize utyo. Eh. Uhasanga abandi bahungu bamuzi neza ariwe yahobagije. Nibagwire? Aha, sha. Ubwo umusore yaba mushobozekira. Amaze niyo mwegereye gusafata gakoni. None ngo baba baramurungurutse. Sha, nubwo najyaga ngutinya ngo kubakobwa uraroze. Eh. Ahubwo ndumva nawe utarabamenya. Eh. Buri yase ku myaka y'imirongo itatu aracyari isugi. Yabuzwa n'iki? Ubundi se kuki udatekereza kwako gakona gafata kubuza kona iby'abandi? Aha. Aya ko byasa kose ni wagwire ni umugore kurusha mukatete. Byibuze niyo banarumba. Ariko ni wagwire byo uzabarumba nyagafaranga. Naho se nkirandije ngo ni mukatete iraho gusa. Nta n'ikigaragaza ifite ubwo kurumba kurumba utahita wikorera amaboko. Ariko nawe urasetsa rwose uvuga ngo abantu nta kintu bafite. Ese buriya dusatu yugafata ibyawe nanjye ngafata ibyanjye uhasigara ucuruza ibintu biruta ibyo mukatete acuruza koko Ibyo se ni ibiki Gihe rwose ntabwo ndimo ndigereranya na mukatete ahubwo ndimo ndagereranya mukatete na nibagwire Ngaho mbwira amafaranga mukatete afite waye kubakangaye ngo ngare nani bagwire Uri muraseka mukatete ngo nta mafaranga afite kandi ducururiza hamwe uzi ibyo ufite n'ibyo afite Niba tugiye kuza rero mu byo bushobozi Ariwe na mukatete ninde wagakwiye kuba yangundi kubera ubukene. Twikwirwa tugiranye ibyo ngibyo kuko yakunyanga ntago yabishobora pe. Niyo naba nakigira ipantaro yo kwambara yanjyana akajya nyambika. None se kuki wumva yagutwara nta pantaro yo kwambara ugira. Ariko wowe kabutamutwara ngo afite make kandi yafite ruta yawe. Ibyo abibaza Imana yampunze igikundiro gituma wakobwa abandwanira.
naho gucagura byo rwose ntiwabimpora. Nawe wagiye kurangura imyenda yabizi kudapfa gufata ibyubonye byose. Aha, nuko bimeze inzira yawe ikomeze ntago nayikubuza rwose. Ariko rero urimo urahemuka rwose. Kuko ntugire ngo Mukate turimo uramugira neza. Nkunda kuzi kuvugira n'abatagutumye. Mukate sinimo ndamuhemukirane. Hari ifaranga rye nariye, ahubwo sindenga nkamwakizwe nibagwiriye nyihereye. None se mu isoko hari umuntu utazi ko mukundana? Ibyo se bivuze iki? Dise nawe yaremeye, yirirwa yasamye ngo afite umugabo bagiye kuzahuza imari bakabana. Ntazi ko umusiba rejeje ubundi akabona urupapuro rw'ubutumire. Nese ubwo nibwo buhemu uvuga? None. Ariko uzi ko wagira ngo ninjye musore ngiye nyiruma muri iki gihugu? Nintamurongora azarongorwe n'abandi. Aha, hari aho ritarema. Ahubwo ngira ngo ntubizi ko ntaho ritarema. Ubundi uri umuntu w'imfura wakabaye umuhakanira hakiri kare, ukamubwira ko nta gahunda umufiteho nyine akajya kurema n'iryi nyagasambu. Sekanya, urimo kwandika cyangwa urimo kudoda ibitambaro? Ariko shamugwa neza wagiye ureka ko umuntu aba yaragowe. Iki? Ndorera we. Ndorera nawe ibipapuro byose. Uzi ko ngomba kubyandika byose nkabirangiza. Harimo n'igihano ariko. Wahora ni iki? Ubuse ntuzabyandika nk'amezi abiri cyangwa atatu? Yego ye. Iki cyumweru ngomba kuba nabitanze cyangwa ngahitamo bakansezerera. Reka nkubwize ukuri rero. Ndi wowe nabatanga nkabasezerera bataransezerera rwose. Simba sezereye rero nzi ubwenge. Akazi kubuse ko kameze nka zahabu. None ngo ni nkivaneho ibisumizi bigasamire hejuru. None si ko nta mwana uriza. Aho kugira ngo uzakubite umutwe mu mashini ntiwasezera ukajya iwanyu kwiruhukira. Nicyo ngukundira ko ngira inama za kigabo. Mbese njye kwiyicarira iwacu nduhuka akazi. Nyine ugenda uburuhuka. Ukaniriza muzehe, ubundi saa sita uteke akanyama kumutse ugatamire, saa munani ukarabe uryame nyine wumve uko Yezu agira neza. Urakoze cyane, nzabigerageza. None? Hanyuma se umugabo nzamukure. Umugabo? Umugabo nyine. Ubundi se hano ku kazi turabakora? Ariko mpakorera amafaranga nzamuhunga. Byarahindutse se abagabo nibo basigaye bahongwa amafaranga? Mperuka kera batubwira ngo nitudakora nta mugore uzatwemera tudafite amafaranga, none byaricuritse. Ubwo se uba mu kihe gihugu niba ntabyo uzi? Iki ngicyo. Kuri ubu abakobwa nibo basigaye bashaka amafaranga yo guha abasore ngo bakunde babarongore. Mana yanjye, nawe se wabuze umugabo uha ayo mafaranga cyangwa wabuze ayo muha? Byose narabibuze. Aha. Amafaranga nta mfite usibye ko ntafite n'uwo nyaho. Yewe, ndumiwe koko. Ariko uzi ko bya bintu bikomeye nkaba ntarimbizi. Ubu rero nabonaga ko ukiri umwana ariyo mpamvu utarashaka umugabo. Umwana nawe? Ku mwana umuntu usarangiza akaminuza akiri umwana, akamara imyaka ibiri yose mu kazi akiri umwana. Kereka niba wowe iwanyu barakubwiye ko abakobwa bakuze babanza kumera amahembe. Ayo makuru ntayo nari nzi rwose. Nabonaga uri umukobwa mwiza, sinari nzi ko waba uri umugabo. Kandi shawu ntera umujinya mugwani. Hari umunsi umwe uzantetaho nabyutse nabe nkagukurura amatwi. Wabonaga ndi mwiza si ubwiza baraburya. Njye rero mbona ubwiza buhagije ngo umukobwa abone umugabo. Ibi byo amafaranga mbimenye ubu ngubu rwose. Yego ye. Ubundi se Kanya, ko nanjye nyakinnye wanyitereteye. Njyewe sinanagusaba menshi rega. Kunyihehe rwose n'utwo ngutwo ufite mu ntoki natwemere. Ohoho mama we. Barya imyungu n'ibihaza ntawe uryibamba di. Hanyuma se ndi umwungu cyangwa ndibamba? Ahubwo ubanza utari nibamba gusa wasanga uri n'umutanga. Ubwo umuntu wagutereta Chantal akabimenya yamukora ibiki? Ariko ubanza Chantal akaze we. Sinzi ni mukobwa twari kumwe ejo bundi tugiye kwifotoza. Arambwira ngo iyo foto Chantal nayibona muri telefone. Ahaha ngo azamwirenze. Ubanza akaze se wowe ntabyo uzi? Cyangwa uri kwijijisha. Cyakora mugwani, ujye ujya mu bandi basore uvuga uti mfite umukobwa unkunda pe. Uzi ko umukobwa agukunda akagufuhira kugeza n'aho azabaririza abantu mukunda gusangira ku kazi we? Ariko ntacyo binatwara kuko nanjye ndamufuhira da. Ugira ngo sinyemenye ko hari agasore karimo kumwirukaho, amaze urusina yafatanye n'umuntu? Oya, niyo wafuha akagihumbi ntabwo wageza kuri Chantal wawe. Uzi ko afuha akarusha fuso ikora ibintu byinshi iri kugenda ahamanuka. Ariko nta kidasanzwe. Nuko urimo gushyira amakunyu nawe. Ariko ubundi amfuhira bisanzwe by'umuntu ukunda udida.
kandi nawe urabizi ko umuntu wikundira uba wumva ushaka kumwisangiza wenyine reka. Ariko sabaye kimukate ku inkuru nzane wambwiye ko ari nziza none nkamona wangira ngo ninca mugongo ahubwo mfitiye ama ngo ufite inkuru nziza babashe ngo ngwiki ariko se kwambwiye kutanga inzoga izo sinze rwose wazisindishijwe nande inkuru nziza babaje rwose ntahantu nahamwe habaho inkuru mbi ikabaza abantu akabona inkuru nziza igashimisha abantu iyange rero yambabaje kandi sinatinyuka kuyita mbi gusa wowe sinzi uko byumva ngo ntuzi uko byumva kandi utabimbwiye ngaho imbwira kubwira niba numva ari nziza cyangwa niba numva ari mbi ama wa mugoro wabyaye umusaruro igihe tuva mu kazu kanshisha hano nanze burya wanteye inda ngo naguteye inde nako naguteye inda urabizi neza se cyangwa urakekeranya wenda wabuze imihango imihango nayibuze kera mbanza gutekereza ko byaba byaratewe no guhangayika kuko uriya mugoroba natashye ntameze neza numva mfite nubwo nguma gutegereza ukwezi kwa kabiri gushize ntayo mbonye njya kwa muganga basanga ndatwite nanone se ngo kuki utahise ubimbwira ubwo ntushaka kunyegeka yenda kandi itari yanjye mukate ubwo ntutangiye urabizi abasore mwese niko mwabaye nta kindi wari kumbwira kirenze icyo uyu guhita ubimbwira ariko undi twaryamanye n'indi utari wowe ubwo se washaka kumbwira ko ari njye ngenyine mwabonanye mu buzima bwawe bwose cyangwa wibagije ko turyamana n'ubundi bwa mbere utarisuge ama ibitutsi papa zanuka nimara kugaragara ndabizi kandi ndumva bihagije niba ushaka kunyigarama rero ubikore neza utantutse ngo unyite indaya ndumva ariho uganisha ariko izi n'ibindi uyu mwana rwose ni uwanjye kandi rwose umbabariye ko ntangiye kushidikanya no kukubwira amagambo mabi rwose nembitse n'ubwo bwo kwari ubintunguje ahubwo umugabo nyamugabo ndagukunda ariko nanjye narakubonaga kutandukanye n'abandi basore bihakana abana babyaye wowe rwose ntabwo nakwihakana umwana nabyaye byaba ari ubuga ndetse n'ubugwari umwana se ubundi ko atarushya akaba atari mubi aho mwihakana kubera iki maze tugize n'umugisha Imana iduhaye akana hakiri kare ubwo reka nkubwire reka dupange ubukwe vuba na vuba utazagaragara nkiri iwacu ubukwe oya mukate ibyo bintu by'ubukwe rwose by'ubyitondeye ahubwo reka turi kuba wiyitaho nk'umugore utwite none nuko tuzitaho kana kacu kamaze kuvuka none se nabyarira mu rugo wacama ntumuzi papa n'amahane ye urabona yazarekanye ibyara hoyaho mareko ntacyo azakugira kirega cyo ari igituro umubyeyi ashyira ku mwana ngo adakora amakosa ariko iyo byabaye akaba byarangiye nta yandi mahitamo nta yandi mahitamo abasigaranye usibye kwemera nyine ibyo atabasha guhindura oya bivuga ma papa ntumuzi yanyica kambamba ku musaraba ntacyo yagutwara yewe none se gutwita ko atari uguca nk'amabere hari umukobwa udatwita se ikindi kandi we n'umugabo wawe arakwemera ntugire ikibazo nushaka rwose ngiye nzaza mbimwibwire ko ari ubushobozi buke niboneka nzaza kugusaba nkakujyana ubundi se sheri ndakumva mukunzi kugira ngo njye kubyarira iwacu gucuruza nanjye nkaba ncuruza warize tugakora ubukwe tukabana n'ubundi si iyo myiteguro twari dufite erega buriya nkubwije ukuri nta mafaranga mfite pe biriya bintu ducuruza urabizi ko mbifatanyije na Mugisha kandi byinshi ni ibye kurusha ibyanjye urumva rero gutegura ubukwe rwose ubututi ntabwo twabishobora umva sheri rwose reka nkubwire niyo twakoresha yanjye yonyine ntabwo twabura gukora ubukwe tukabana ariko sheri uzi igisabo cyo kubyarira iwanyu nahise wumva nituyakoresha tukayamara nyuma yo kubana tuzarya iki umva rero nkubwire mukate ndakumva tuzi ushyira umutima hamwe dushaka amafaranga dukora ibintu bifututse ibyo bintu byo kuvuga ngo ibisaba ngo ni iki ni iki reka rwose wumva ko ibyo uzaca mu byose uri kumwe n'umugabo wawe kandi ugukunda ibindi byose ubyirengagize Mama Shafi, ngize amahirwe nkubonye nagushakaga. Ni buhoro se? Koko
munci yahibi wanje bose gute se kandi kuburya munsi w'ibirori wanyu mama shafi yabaye mama shafi wanje hari icyo nkeka se mada none ko banze ibiryo byanye ngo urashaka ibyiwawe ngo ni sosi ntifashe ese nibyo urabizi uhereye ubu nawe ugikoresha karibu sauce tomate maze urebe ngo umunezero wagaruka mu muryango karibu sauce tomate karibu sauce tomate Karibu sauce tomate ni ikora isosi ifashe kandi isa neza ikagira n'umwihariko w'icyanga kiryoshye ifunguro ubundi rigasangirwa ubudasigaza kuko ikozwe mu nyanya z'umwimerere zatoranyijwe akarusho kandi karibu sauce tomate ifunguka neza kandi kaboneka mu Rwanda hose ushaka kuyirangura cyangwa gusobanuza wahamagara kuri 07/788/0887 Urazana icupa mu ntoki koko reka nta kibazo mama amanitse ko ari umuntu wanjye niyo nayimuzanira mu gikombe yayo subiza yose nyine ureba kamushyiraho wagiye umenya kubaha abashyitsi reka ndebe agasini yashyireho utankubita ariko nakora ntacyo byari bitwaye mama nuko rwose cyangwa ngo n'umutima mwiza umuntu akwakiranye nimwakire kakugere ko nyota mukunze eh urakoze cyane chérie mama noneho gutya nibyo byo kare kuzize wagiye umenya bukubaho kabubaho eh akajya ansuzugura ngo sindi umushyitsi da ngo azajya mfata uko abonye rwose eh kandi abandi arabuba oya sha nta wundi nubaha nkawe mukunze Ese ubwo ninde naho icyubahiro kirenze icyo nihera umugabo wo hazaza nta wamenye arakubeshya arata abanyirarume na banyirasengera bubaha cyane maze atinya no kwicara iruhande rwabo iyo biganirira ahubwo mbona kwigiraho ibyo abonye ubanza muri ababyara muri kububyara mu minsi mike nzaba umumaramo pe nanjye ajya ninya nk'uko atinya nyirasenge cyangwa nyirarume haba ikira kereka hari ufashe umunyavuka muzitagura numvira mbamo naho ubundi mama sinzi niba aricyo nibagwira yababwiye ariko ubundi rwose tutabiciye ku ruhande ijyari ni uko nibagwira inshuti yanjye kandi yamagare ndamukunda kandi nawe akankunda muri make turakundana mbyize rwose nimukundane bana banjye gukundana se ko ari byiza na Yesu Kristo akaba ari busadukangurira mwebwe mwaba mubuzwa n'icyo gukundana ndabashyigikiye rwose nanjye mbari inyuma kandi urukundo rwanyu ruzagende rutera imbere kugera hari icyo rugezeho Mama, turakundana cyane mu kwizera tubona ruzakigeraho kandi cyiza. Byiza rwose. Erega mama. Sama banga. Sinubwira rwose ngiye nanibagwire turakundana. Ariko ikirenze kuri ibyo rero turi n'abafiance. Yo, ukuntu narivuze. Iminsi iri imbere yo nibigenda neza. Tuzakora uko rwose tubane maze namwe muze mu butahe mu neza. Yo, nukuri rwose. Mama, turabitegereje. Mama. Yarabimbajije kuko nanjye mukunda ndamwemereje. Urakuze rwose. Kandi ndumva nawe nta kibazo wabigiraho kuba twabana. Nta kibazo namba. Urumva nagira ikibazo ku rukundo rwawe mwana wa. Niba mukunda nase ubundi kindi mwe bamutegereje ni igiki. Ahubwo nimugire mufate gahunda bive mu gateganyo mu bishyire mu by'ingenzi. Ibyo uvuga rwose nibyo mama. Tugomba rwose kuva mu gateganyo. Nukuri. Gusa nyine hari igihe umuntu aba ataramara kwegeranya twangombwa. Ugasanga ari iby'ingenzi nyine abayo nk'uwirengagiza ariko nyine ntabwo ari ukumuntu batabyibuka ariko abana bubaka ukantu bose barakanduye ngo hari ibyo babanza kwitaho ariko byaranyobeye ese ibyo bintu umuhungu cyangwa umukobwa aba yitaho atabasha kwitaho ari kumwe n'uwe biba ari ibiki mwimbwire mbimenye abahungu banga kudushaka mama bakavuga ngo ntabwo barabona amafaranga yo kudutunga ukagira ngo twebwe twaramugaye nta maboko dufite yo kwitunga sibyo se ariko mukunze karame ntawe uzi ibyambayeho koko ntuzi ko mperutse kujya kuzana imari bakanyambura ngo ntabwo mfite inyemezabuguzi zemewe ese ugiye kubanza rwose ndebe ukuntu nakwisuganya nkore byibuze nkara ko nakongera nkabona agafaranga
Ese nuko byagenze mwana wa? Narahuritse mama. Yo, wihangane ntabwo nabimenye rwose. Eh, murakoze. Nibakwiye. Karama. Kuki wamushe ntumbwire ko nsuti yawe yagize ibyago? Mama byandenze. Yeah? Usibye ko numvaga n'ubundi ntacyo byahindura usibye kugutera gahinda gusa. Ngo ntacyo byahindura se gute nibagwiye. Ubu ndi imbagwa ibuze inyama ku buryo ntari kubona icyo nifashiriza umwana. Nibabwire rero abona nyaga akagira ngo nawe uranyaga. Ntukagire ibibazo ngo ubyihererane mwana wa. Rwose ujye umbwira niba hari ubufasha mfite ngo ufashe. Kandi niba nta nubwo mfite ngo usengere dufite umubyeyi bikiramariye. Ubu se kugira ngo ugaruke wongere ukore biragusaba nkangaye. Yewe mama. Nari nkeneye nk'ibihumbi nka 500. Ariko 200 rwose nari maze kuyibonera ngo nsigaje gushaka 300 gusa. Ariko uri n'umugabo n'impamo. Urayafite? Iyi 200 narayabonye rwose. Iyi 200 wahise uyibonamo? Cyane. Nibakwiye. Karama. Genduza niri ka gatabo ka sheke turebe uko tubigenza. Makuru Mugisha. Niko, komera komera mugwani. Komera cyane rwose. Uje gushaka agapantaro se cyangwa nagashaka? Shanje gushaka agapantaro rwose. Eh. Amani sari yuko ntamubona. Amani ntawo hari. Ariko nanjye nakwereka nta kibazo. Eh. Hano mfite amapantaro meza y'amakobo ya Viburayi. Eh. Cyangwa se niba ushaka nayo yako tuzajya utebereza. Eh. Amakote meza yo mu kazi rwose arahari nta kibazo. Mfite n'udushati twiza dogu turi wakwambara nyine ugiye gusura umukunzi wawe cyangwa ukanambara nyine ugiye kubonana n'umukoresha si byo se ariko je yavugiye yewe nimwe muzi gucuruza naho abandi barabeshya rwose gucuruza urumva nk'ayo magambo yose ubwiye ngo ngure kandi nsanzwe ndisha utubizi neza ko nta handi nagurira atari hano ubwo none iyo haje umukiriya mushya umubwira iki ariko si ngombwa ko waba uri inshuti yanjye ngo numve ko natera agati mu ryinyo nyine ngo ndabizi ko nta handi mugwa neza yajya kugurira abacuruzi bugira yajya rwose ngomba kukwitaho nyine nk'uko nita ku bandi bose niyo mpamvu rero mwebwe mucuruza bikagenda njyewe mugi nakubeshya njyewe sinabasha kwinyinga umuntu bigeze aha ngo mubwire ayo magambo yose ngo iki ni ukumwereka yashima akagura yabona bitamunyuze akigendera nyine aha rero ngo urataha rwose udacuruze n'igihumbi nyuma y'icyumweru ugafunga imiryango ugataha niko ewe hano mu myenda ntabwo hakora ngo ufite imyiza cyane bazakugurira eh n'akarimi keza akabigiramo uruhare nibyo burya hari umuntu nyine uba utazi kureba imyenda iyo muhuye rero ukamukundisha uwawe ntawe usigataha utahanye uwo ni njyewe ku gahoro rero buriya nanjye sinjya amenya imyenda niyo mpamvu nize ya mani nyine imyenda nza niya mpiyo ngiyo nyine niyo nambara yaba icyamvagara yaba ipantaro nzima ubwo ni uko nyine nta kundi ubwo se yagiye ko narinje gutwara iyo namutumye ese hari iyo uramutumye sha uyu munsi rwose ntabwo aza vuba iki ubwo uzaza kuyitwara ejo yagize ngo yari yambwiye ngo nze guca hano n'imva mu kazi araba harayine yagiye kwa nyirabukwe ngo kwande ashobora kuba yatekerezaga ko ari bube yaje ariko ubanza ibiganiro byabaye bitaramo da dore rero ko na nyirabukwe mukunda kubi iyo bahuye nyine bahuza urugwiro nyirabukwe se wowe mukatete si muciyeho hano haruguru mbona arimo gushaka inote byacitse yagiye gusura kwa sebukwe se umukobwa adahari ku mukatete ariko shawa yagiye ureka gushinyagura koko gute se ka burasa iyo urebye ubona mukatete akibarirwa ku rutonde rw'abagore amani yarongora kukubera iki se none se mugi barashwanye se ko mperuka ari abashyira ishusho sinzi wajya kumbwira ko nyamukobwa ajya aza akabasura agateka akamesa agakoropa nk'ubikora mu rugo rwe ariko ubwo amani umubona ute niko mugwane n'ubundi icyo akora cyamubeshya beshya ngo aramukunda ariko ndabizi rwose nta gahunda yo kumutwara afite ntayo rwose ndemeye noneho abantu bagira amagambo koko uzi ko abantu bose bavugaga ngo iriya ndatwite ni amani nanjye rwose niko nari narabyemeye nari nanze no kwirirwa ngira icyo mbaza amani none se usanze ariya utari ubizi niko mugihe se wumbwiye ngo amani yaramwanze
Iragera mwanze none se hari kindi yamwangiye kitaro kuba yaramucinye bakamutera inda. Naba muciye nyuma inda niye rwose. Nase numvise ko nta gahunda afite yo kumujyana ngo agomba kuzarongora nibagwire. Ye naho mukatetewe rwose ngo azajya mubeshya beshya kumufasha. Mana yanjye yego nibagwire harya nuwuhe ko ntamwibuka di. Ye icya gikobwa nigeze gusanga hano kinini ukuntu cya kindi kijya kuba inzobe. Aha ubwo wavuze ko ari igituku tukubuzungura niko. Uriya rero ngo niba ashaka kuzarongora ubundi naho yagiye rwose. Ariko umenya urukundo ari impumyi koko pe. Gusa se none se buriya kiriya gikombe kirusha iki mukatete koko? Ureba agakara ka mukatete ukuntu ari akayumbu afite amaso meza aseka neza. Mana yanjye sinzi icyo akurikiye muri nibaguye nuko. Yarambwiye ngo aramukunda cyane ariko amani nyine uko muzi mbona atari we akunda ahubwo akunda amafaranga y'iwabo. Yaba ari icyo ngicyo uriya mukecuru nyine abo nibagwire ni umukire byahatari afite agafaranga agafatika rwose yumva se ndetse iyo ndebye mbona ari ryo yakurikiranye ndumva disi mukateta mbabaje pe. Ubu rero yicaye azi ngo afite umuntu bari kumwe disi kumba umusore yibereye mu zindi gahunda se mfasha none. Ariko reba ukuntu gukunda koko hazamo no guhuma. Oye reba ukuntu mukatete yanze Daniel. None Daniel umuhungu we dore abaye umusore. Nyine inzira ntibwira umugeni rwose pe. Nawe yaza kumenya ko mana azabigenza kuriya ntaba yaranze Daniel. Uvuze kuri pe. Ukomanga nk'abaturage urabona koko wakomanga kugeza ubwo haruza kugukingurira. None se ubwo urumva nakwibwiriza koko nkinjira mu biro by'abandi nta muntu mpaye ikaze? Ibi biro se ni ibyande? Uyobewe ko ari ibyanjye? Ni ibyawe ariko mbere yo kubijyaho nyine bibanza no kuba iby'ikigukorera. Ko kise nabanje kwisobanura ku musekirite ngo amenye aho ngiye. Mumbarize wa musore nanjye hanajya nyihanga ibiro bye ntawe bimucungaho kandi mbona umuzamu hano abishatse tweze ntawe wabyinjiramo cyane rwose. Ndakuzi ukunda kundwanya iyo ubonye ugushyigikira mu rwanya rwose ubutomboye. Aha ratama nyereka ibyo bintu byanjye uko bimeze. Reka nze rwose ndebe ipantaro yo ngiye. Aha Banzu rebe neza ndabona ariko hano nakuzana n'inkweto kandi nzi neza ko ushobora kuzikunda. Ndazibona nazo ariko ndabona iyi pantaro nziza nuko gusa mbona ari ntita zankwira. Ibyo byo bigereye ikibazo rwose zagukwira ndetse cyane pe. Niwambara 32 se kandi rwose nabanje kuyigera kereka niba warabyibushye ukabusiga ndetse inshinyagurira sha ndabyibose sha mba nari iki cyatuma nkuruta. Ubwo soko soko gusebye ikigukorera koko ngo ntikiguhemba. Ubu tuzajya dutaka namwe mukora mu biro mutaka. Mureke mugwani ndabwira umuyobozi ko wavuze ngo aratwambura ngo ntaduhemba ngo uzarekana akazi ke. Mbona nakenge na musigaranye wawe unabimubwiye. Ngaho banzu ndebe ino pantaro uko imeze mbona wigira impuguke mu byo kureba imyenda. Iyi parase cyakoze ipantaro nziza cyane pe. Urayibona ni nziza rwose usibye ko mbona isa n'izavamo irangi. Umukobwa aze kureba imyenda pe. Izo mpungenge rwose nanjye nyigoye narazigize pe. Nagize impungenge ko ishobora kuzavamo irangi ariko kubona nabonaga ari nziza ndavuga nti ntacyo bitwaye. Kandi ubyo umwenda ujya gucura bitewe no kuwuhoza mu mazi mwene se wageze ngo upfa gucuya niba uzajya uhoza mu mazi kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru. Abacuruzi niyo mvugo yanyu. Azajya yimesa rimwe na rimwe akoresheje umunyu ubundi kumwe iba yanduye hasi ku maguru cyangwa ku mifuka ujye uyihanagura mu rwanda. Ahubwo utudukweto ndabona ari twiza cyane ubu nangahe sha mugwaneza rero amayabonye senge mugore ntadushima nyine ubwo turumvikana. Zana bazana amande nshyiremo ndebe ko nazo zinkwira ariko zirabukwira. Ariko se ubundi wowe uhora umpamba supuresi gusa akujyemenya ko ubona ko nzajya njya mu kazi nambaye supuresi guhera ku wa mbere ukageza ku wa gatanu koko nziza ariko se wazajya unzanira n'ingozi
ndakurahe pe uko ntaje menya kwambara ingozi niko ntazi no kuzegura pe senje menya kwikoze mu ruhu niyihe itaru ruhu niyihe mbona abantu bashinga binzara ariko rwose sinamenya bwabwirwa niki niba rukomeye cyangwa rudakomeye umva si we niba ukunda kugira udusupresi wazanshakiye utwa sport twa nkwiye niyumva si ariko nyine nanjye ukancha make nkayo ca mu gwaneza yabyanga se erega gomba kumenya kuri madame wanje akajya guca make nyine nkayaca Kanya, ariko ntabwo yitwa we, yitwa Mani. Ni umucuruzi w'imyenda n'inkweto nimero ya mbere. Urumva? Oya, ni uri umukunzi wa Mugwaneza rwose nta kibazo nanaguhera ku kiranguzo. Urumva se? Ndaza kureba muzo mfite ndeye ko nta dukobwa turimo ndakubwira. Basa ubundi ubu ntiwambara nka 38 reka ndebe. Wabimenye rwose 38 ariko na 39 ari zinkwira rwose naho iby'urukundo byo bishyire ku ruhande niba udashaka kunkubitisha afite Chantal umukunda nk'umwana umwe ubu no kubona avuyeho nicara nkaza hano ku meza ye Chantal abimenye ntiyaza kumukira ariko so wundi kuki yarinze kujya kuri yaguheraho n'undi kuri hogose kandi ari umuri hafi gutangiye iby'amuhogoza warobye Ari ndego guhogora rero yitwa Kanyina udataho utamenya kazina yitwa. Umvuza ari kuko ubushaka kunshireshamo. Aho mbasa ndakozi. Umukobwa mwiza cyane hano twese turamukunda. Kuko agira urugwiro kandi ni numuhanga. Hano ku kazi. Ni ukora gakomeye yaturekura twago. Kanyana. Ashaka cyakore zina iryo muntu koko pe. Iwabo ntibibeshye rwose arasa na Kanyana. Ntabivuga. None ndi panese. Aya nakumbise reka ndakozi. Fata telefone nguhe na nimero ye. Uri nutahuze kumuhamagara ntumva ibindi akubwira. Ntiwumva se. Uyi muhamye iki sundusha kwimenya mu mutwe. Aha ntabivuga. Rata na mani. Amani. Okay. Ama. Zero karindwi warangi wabirangije. Emba nabirangije. Okay, nacyo akira kira n'izindi ngizi ziye. Ugahuye n'umunyutsi ye. Hanyuma nubona utwo dukwete dufite uzi kumbwira. Suko zijya no gusa niza njye di. Nta kibazo. Ntibona mu rwose ndakubwira ku buryo ejo wazaca ku kazi. Hari yakwisoka dufata. Cyangwa se iyo twavugana nkanazi guhera mu Rwandaneza mu gitondo. Yanaze kuza na cyangwa nyine nimugoro amaze kuzanira ku kazi. Ntacyo bitwaye. Amani na amani koko. Izi nimero zo rwose.
Niba uje kuramugisha nawe uzamoneje ku isoko. Ama ngo ngwiki? Ngo niba nje kureba nde? Umugisha nyine. Niba nje kureba umugisha. Umugisha se ndamureba ngo mubaze iki? Ngo mubwire iki se tuziranye? Hanyuma se njye urambaza iki? Ubundi ngenziranye he nawe? Nziranye he nawe njye? Ngo ntaho ziranye nanjye ama? Ntasore ukavuga ngo ntaho tuziranye? Iyi nda ntwite se narayiteye cyangwa wayinteye mu nzozi tutahuye? Wayiteye n'uwo mwasambanye nyine? Indaya ko musambana henshi mumenya naho mwahahiye ubundi? Umva mbese ubwo utangiye kwita undi mwana indaya kuko akubwiye umusaruro w'ibyo mwakoranye? Ntumubona se? Runatari. Ariko abahungu b'iki gihe mwabaye muti kubinyangamugayo neza byaranze uburyarya burabaganza. Wa mukobwa we umbabare sinarinze ngo nukuguteranya n'umugabo wawe. Uyu musore yantenda dupanga kubana. Njyewe arangije arambeshya ngo nimbenetse azafashiriza iwacu ngo ntarabone ubushobozi. Ariko waretse kumbekera njyewe nkuzeye nkuzeye. Nari maze iminsi muhamagara ntafate telefone. Ariko nza kumenya amakuru ko arimo arategura ubukwe rwihishwa. Niba aranyanze sinajya kumwihambira hatahe. Gusa narinje kumureba ngo tubiganire agire uko anyemerera azajya afasha umwana we navuka. Umva mukate reka njyewe nkubwiye ntahagandaka nawe baranze. Sinzi niba atabikubwiye mu nzira. Uyu ni umukunzi wanjye, si umukunzi wawe. Wiza kumundegaho rero jya kuregera abagabo bawe. Ikindi mbare rimwe, kabiri, wansohokeye mu nzu. Reka mbikubwiye ni ndamuka nyejeje kuri gatatu utarasohoka aha ngaha. Biraza kukubera binda gusohora nabi. Ntabwo urinda kunsohora kunaba mama. Hawe ndagusohora nabi njyewe nikomeze. Ibihe byiza kenshi ntabwo nshaka ko tubisoresha kurwana. Reka nisohore. Ntabwo ari ukurwana uko ngenda gukubita, ntabwo ngenda arwana nawe. Sinagusabira kuzabikorwa kuko nzi ko biryana. Yego ye. Umva rero nkubwire. Uzi Imana yonyine. Niba nicyo yitura umuntu nkawe. Nuko ye. Umva rero nkubwire. Wandaye we wandaye nongere mbisubiremo. Genda wandaye ujya kuvugira amangambo uri wanyu. Nta nisoni. He? Imana urayivugura yizi. He? Wowe kabwera. Tarakwase. Umva rata wa mukobwa we. Ndinda tujyane ntacyo nkora hano. Uyu munsi akwisa indaya ariko hari igihe yakwisa indangamiro. Uyu munsi ni wowe ejo nanjye nibyo. Ama uramukewe. Ngaho nyumvira. Ubwo se kandi koko ugiye hehe? Nibagwi. Shari. Mbabarira ati. Wowe nuko rwose mvagaruka nkubwite. Ntabwo rwose nakwemera ko nawe ugenda pe. Oya reka ngende. Wowe rwose urishinga amagambo Yuriya musazi utazi n'abamutenda. Umva Shari. Oya reka ngende. Wowe nuko rwose garuka nkubwite. Ama ndekura nigendere. Nuko yarambeshera. Ndekura nigendere. Shari. Ubusazi urimo kumushinza bwo kutamenya uwamuteye. Umva. Nanjye ejo wabo nshi. Ndekura nigendere. Ama. Ubusazi uri wigendere. Papa, wampamagariye wa muhungu ko njyewe nta nimero ye mfite. Uwe muhungu se ngo uhamagarira kanya? Umwe mumotari ujya uza kudutwara. Hakeye kandi ndabona ntajya gufata imodoka ngo nzajye ku kazi k'abandi. Telefone cyane niyo mfite hano. Ngwino tubanze tunywe icyayi nanjye nakererewe. Nahita muguhamagarira aza kujyana njyewe ndajya gushaka imodoka. Sinajya gukora icyayi ngo nzabivemo hakeye. Ndabona amaherezo bazanyirukana ahubwo nindeba nabi. Nayibonye ko watinze ndakigukorera ngo nubwo tumira ugucyana hose. Ntukave mu rugo utariye kandi hari icyo warya mwana wa. Papa, urakoze cyane rwose ndabona n'umugati wari wawe usize. Reka turye rwose. Tubone kugenda. Nyine kibaye n'igihano cyo kuryamira. Ubundi ubugiye unyihorera nkajya ku kazi nta cyayi nkweye kabiri gatatu. Namenya ko kubyuka kare bibaho. Ikibazo ntugishakire mu kubyuka uterewe. Ahubwo ugishakire mu kibigutera. Ikituma mbyuka nkerewe cyo ndakizi papa. Ni uko kugikosora bigoranye. Reka nkubwire impamvu imwe ituma mbyuka ukererewe. Uko ryamutinze kandi igituma ryamutinze ni uko hari ikintu usigaye gukora mu mwanya utari uwacyo. Ikintu nkora mu mwanya utari uwacyo? Papa, nta kintu rwose nkora mu mwanya utari uwacyo gituma ntinda kuryama. Kanyana mwana wanjye ndakumva usigaye utinda kuri telefone cyane. Hari ubwo nsinzira uri gutelefona nkicura mu gicuku gitelefona. Ntumbeke ko nawe waryamye ukabukangutse. Ahubwo ijoro ryose urimo arutelefona ugasinzira mu gitondo. Nta kuntu wowe wabura gukererwa. Papa, ntabwo ubeshye pe. Muri iyi minsi hari umuhungu uri ku telefona nkaho ndi imiti yandikiwe na muganga. Ngaho. Mu gitondo saa sita na nijoro ntajya ahahusha. Mbo, ibyo sinabikubuza cyangwa nkubwire ko ari bibi kuko ubu sinkigufitiye ubwoba nk'uko nari mbufite ukiga. Urumva? Gusa ucunge neza iyo telefone y'uwo musore itazakubyarira amazi nk'ibisusa. Urumva?
Humura papa, nange ntabwo ndi umwana uyobewe kwicunga kandi inyigisho wampaye kuva nkiri umwana ndacyazizirikana zose. Yewe, ingaruka z'ikintu rero zigenda zihinduka bitewe n'ikigero cyo zigaruka, urumva? Kera amashuri yisumbuye nakubuzaga telefone ngo batazakwirukana. Muri kaminuza nakubwiraga kuyikoresha gake ngo itazakubera inzira iguhuza n'abakwangiza. Uyu munsi rero yakubera inzira yo kwiyangiza udacunze neza, urumva? Reba igihe uba ubyukiye kandi nabwo ukabyuka utamaze ibitotsi, byanze bikunze no mu kazi uriri gusinzira umunsi wose kubera mubi, kuko guhera mu kanya saa yine uraba wibaza igihe utahira ngo uze uryame. Si papa, yakumva ngaho ngira inama, nzabigenze ne ko niyo ngiye kumukupa mba numva ngishaka kumva utwo ambwira. Hari n'igihe tugeze nka saa tanu navuga nti ngiye kumubwira turekere, akabazanya kandi gakuru kakageza saa sita, nkavuga nti reka musezere, akazana kandi kakageza saa saba, nanjye kumwikura birangoye ntakubeshye. Uko biri ndumva ushobora kumukunda nawe, sinakubwira ngo mureke ahubwo ushaka uburyo utegeka iyo telefone ntigutegeke, urumva? Urugero ushobora kuvuga uti ndashaka ko twavugana uburyo ntazongera kurenza saa tanu ntarasinzira, urumva? Icyo gihe nimujya kuvugana uzamubwira mbere uti saa tanu ndashaka ko tuba turyamye, urumva? Niba ari ugukunda rero nyakugukunda, icyo gihe azaba amahitamo yawe saa tanu nizigera akubwira ati muramuke. Cyakoze kuko iyo namungiriye niyo papa. Nzajya mbanza musezeranye hakiri kare ko hari saa tutari burenze, kuko ndebye nabi natangiye no kujya nica akazi k'abandi kandi ariko kantunze cyane rwose. Reka nuko ari mwe mwabyisha bubu ngo mujya mu rukundo, naho ubundi urukundo rujya mu muntu iyo rwakugiyemo rero uraruyobora kabone n'ubwo rwaba ari impumyi nk'uko babivuga, wowe ukarufatira ibyemezo by'uko rugenda. Naho rero niba koko ari mwe mujya mu rukundo, uko ruzajya rubajyana aho rushaka nyine, niba koko rutabona mujye mwitegura kugwa mu byobo. Ariko se mu bana nawe ntukigire umuturage rwose ngo ukabye gute se kandi uyu ipantaro ahita kukwira neza ni ese ko ari nini ngo akeneye kuyigabanyisha na none reka da ahubwo ngo aravuga ko ari barashaka irutida. Ariko mugi namwe mujye mushyira mu gaciro iyi ipantaro nyegereye gutyo kuko nayambara nkajya mu nzira ndi umuntu w'umugabo. None se urashaka pate derivo cyangwa tukurebere shimboke yambawe na ba muzehe wawe? Oya, nanone ntimundebere shimboke ariko murebe ipantaro nzima indekuye ku buryo najya mu bantu ntacyo nikaza. Eba ni ukuri kw'imana da, reba iyi iramfatiriye amatako wagira ngo umukobwa. Ariko rwose wagiye umusiri mu Rwanda, ibintu byo kwambara byazashibuke mugani wa mugisha ku byo yarangiranye n'ikinyejana gishize ubundi wacyabiterekeramo iki? Ariko se ubundi mwungurana ipantaro bibatwaye si ngusabye amafaranga, ngusabye rwose indi pantaro ngunguranire gusa nta kindi, ko n'ubundi zose zicuruza umpaye iyo nshaka wabike. Iyi pantaro ni nziza rwose mu Rwanda, ntabwo nzi rwose kuri wowe n'indi pantaro nziza nk'iyi. Rwose twebwe nyine ko gucuruza ariko kazi kacu, urumva twakwanga kukuguranira koko? Nimwunguranire rero. Maze n'undi wese ugura umwenda hano ntumukwire, iyo ugore rwose turamuguranira nkatwewe inshuti yatumagara. Iyi pantaro ni nziza pe, nanjye nari nayikunze, ariko nyine ikibazo ntinkwira, namwe murabibona pe. None se yaba nziza akagihumbi ndayijyana itankwira, njye nyireba gusa nk'aho hari umutako. Ipantaro se ko hari arahari rwose? Ishyira rwose nzaguha indi pe, cyangwa niba ari indi nziza ubona wajya hano uyifata uhinga inundi itari umara iminota mirongo itatu batarayitwara. Se kuba nziza ho ni nziza rwose, nanjye ntabwo mbihakana, ariko ejo nayijyanye mu kazi si njye yabonye ntaho kanyana yiriwe yanyihaye ngo arabona twanganyije amabuno. Aho bava mu by'amapantaro ngira amakuru y'umukunzi wanjye we ameze ati umukunzi se mu kazi biracamo nta kibazo biragenda n'akazi aragakora neza ukabona ibintu n'iterereshya rwose nta kubeshya ari aho nyine bisanzwe. Ejo bundi bamutoye nk'umukozi wagaragaje umurava kuturusha twese, urumva rero uko ameze neza. Yarabimbwiye rwose ngo mwamuhaye umudari niba hashabihumbi ijana utyo ngende umva mwangurishije rwose umukunzi wese kandi mukorana n'ibyo birese asigaye akora iwanyu mu Rwanda sharifaye ntagoze mu gihe amano kumuzi sajya ahora mukenda kamwe. None se urashaka kumbwira ko afite undi mukunzi mubuze? None waba ukabije n'impamo y'Imana abagore batatu bose
Batawe ni icuma ahubwo batatu. Abo nabuzi nakubwiye. Aha. Hari abandi batatu tazi. Aha. Nabandi batatu nange ntazi. Ariko ariko rero reka nkubwire ama. Kirango hari urashaka kuzakora ikipe y'umupira w'amaguru y'abakobwa utereta. Nshaka nzanakore ni famu yabo. Oya byo warabirahangiye. Bitwaye ikize. Aha. Aronsa bakumuheka cyangwa kumuterura. Ubu kanyana wese kandi yaje ate ko nta makuru ye nari mfite. Kose bamuretse. Yewe, nshaka. Umva mugi. Kanyana ni umukobwa dukorana. Babona yihanza ni ipantaro ku kazi. Eh, amane yahabera umubingo ntagenzwa na kamwe. Urumva yatashye atahanye gahunda yo kuzatanga inkweto. Urumva se uguze uko yabigenje yahise atahana nimero ya telefone azazitanga. Urumva habera ka heno shari kore kambabwire abasore burya ntimuzatinya umukobwa uko yaba asa kose. Aha uri igitangaza rero narebaga kanyena nkumva ndatitiye ntawe umwumva twahuzaga amaso byonyine nkumva wagira ngo ntimo ndarebana n'intare. Aliko na muhama bae kabili. Gata tuya baba we. Muku iti mitoma mwonje zini. Nomba mkoga tanje kwenye isekesha. Nibi wabjawi mkoga. Na waka ninda kufita tso. Aliko yero. Na waka ni waje. Ama. Wawanzari kora na murozi. Umukobwa segeye rwambira mani amani. Twaja yavuga mani. Togata havuga mani. Umva. Dutaha mkuvuze nk'inshuro eshanu. Ibazaye. Ubwo ni byiza rwose nebirwa mvuga ubugaramunda. Uboneye nkunda bavuga cyane. Ukwiye bavuze baranca. Ntiwumva. Gose nawe ugiye kumutereta koko mwa. Mubuze ariko. Ko nakubwiye. Oya, ngiye kumutaka mu nzu noneho. Ibyo. Umva rero kubwiye. Eh. Ariko ya miti ujye uvuga utera abakobwa. Noneho kuri inshuro nokajya nubanza ari wewe wayiguteye rwose. Gose ni gute wajya mu rukundo n'undi mukobwa. Eh. Uzaho ugeze upanga kubana na nibagwire. Kandi ikibazo cya mukate tutarakirangiza. Ntago subize rero rwose ajya wicururiza imyenda. Nitwongo kugura marindazi. Ni ibyo gutera. Uwimbaje. Eh, aho se mwewe ifaranga kuko ryane bagwire. Eh? Uwabagira ngiye se mwaryirengeshwa ra. Ariko eh, naho mukatete rwose ntimukana mu rugo singishaka kumwoma. Nibagwire. Akiri ta telefone. Sinakubwiye ko nta muntu nshaka kwitaba kuri telefone mama. Mwihorere. Akiri uyu nguyu na mane. Mane sa mane iki? Najye kumana mana n'amanyanga ye hirye. Ngo iki? Ko nta ubwo abani bagwiye. Amane mwaje gushwana se? Uriya muhungu namwanze mama. Umuhore iki? Sinshaka no kumuvugisha rwose. Ni umugome n'indyajya kandi ntakuragira. Aha, cisha make nkubwire muko. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta butaha butagezwe intorezo. Ayo magambo bakubwiye wanzu yitondera ushakisha ukuri kwayo. Urumva? Hatutiterura ngo wumvise amagambo bamuvuze kandi ari bitankara gasibye bihimbano. Nabihimbano mama. Ibyo mvuga ni ngiye ubwange wabyiboneye n'amaso yanjye. Ntawe nabajije. None se uhamubonye akora iki nibagwiye? Mama. Eh. Uriya muhungu mperutse kumusura. Eh. Nicaye we mbona haje umukobwa utwite inda nkuru. Nuko? Ati ndagushaka tuvugane kubyinda banteye. Ye umpunga ashwa waramutukara mutokoza kugeza nubwo ashatse kumukubita umukobwa arasohoka arigendera. None samana bivugaho iki? Indasara yemera ko ari ye cyangwa umukobwa ashaka kumubeshyera gusa. Kandi nkubwira ko yashakaga no kumukubita. Umuntu se wemera wajya kumutuka ibitutsi nk'iby'abashumba ngo nindaya ngo ntaza bamuteye inda. Ariko wasanga ari byo kuko umukobwa amubeshyera. Aha. Uza bakobwa b'iki gihugu niyo yakubonye uri umusore mwiza nk'amani akwigundirizaho. Ntuhite rero usembeza ko yamwanze ubatsupiririze neza. Umukobwa akaza ko kwigundirizaho azi ko ntaho mwigeze muhurira. Wende bakaba barahuye nka rimwe cyangwa kabiri bya gisore. Na urabizi ko abahungu bagira akageso ko kutaga isaso ariko akaba ataramuteye inda. Erega buryo umusore nawe ntabwo yayoberwa umwana we abaye ari uwo yamwemera. Uwo mukobwa ntabwo ari ingegera mama, sinindaya rwose. Ubona ko ari umukobwa mukuru kandi wiyubashye.
Usibye ko n'ukuntu amani yamwirukankanaga wabonaga ko abizi neza abana biziranyeho ahubwo zari so neza uko muvumbuye kandi atarigeze abimbwira bibaye ari uko bimeze rero mwanzuro si uko umwihorera ahubwo wafata telefone mukavugana ukamubaza neza uko bimeze urumva wasanga ari n'amayeri abanzi banyu bahimbye ngo babashwanishe oya mama jya witondera abantu ese kuki uwo mukobwa atari yaraje mbere cyangwa ngo aze nyuma akabariranya neza ku munsi wagiye kumusura ubwo nta kintu wumvamo wowe mama ntacyo numvamo icyo nzi ni uko nkurikije uko bavuganaga n'uko barebanaga ntacyo yamubeshyemo nibagwiye karame erega niyo byaba byo ntacyo bitwaye none se uri nuwa ko umugabo wawe yabyaye ubundi wifuza gutabyara ariko ntimugashyigikira ibi mama kuba byarase bivuze ko tugomba kubana yaramaze kuzuza umusozi ubu se bihindutse noneho akaba ari njye ufite umwana yanyemera erega nuko ari ibyo ubu byacitse ariko ubundi umugabo ntangana n'umugore ntabwo bizi ibyo bintu koko umugabo aba ari umutwe w'urugo umugore akaba umutima warwo bakuzuzanya buriya rero na kera na kare bavugaga ko imfizi igira ite temiro umugabo mwamuna abana ukajya kumva amakuru runaka hafite umwana kandi ntibibashwanishe ukaruca ukarumira ukigira nk'aho ayo makuru utayumvise ngaceceka koko cyane rwose ariko se kutansubiza uko byamera noneho agiye kumva nk'umugabo runaka wo hanze yambyayeho umwana kandi tubana ubwo se nawe yakwijijisha akigira nk'aho ntacyo yamenye ubwo se urumva bukira umutima w'urugo ko wababaye icyohe cy'urugo nyine umugore muzima n'ubika ibanga ry'umugabo kandi icyubahiro cye akakirinda imibuno isazi kose ujye ubimenya ibyo bintu byanyu by'umuco byarangiranye n'igihe mama kuri ubu umugabo n'umugore ntaho bataniye amani ndamukunda pe ndabizi kandi nawe urabizi nyine ariko niba yumva ko atabasha kunyubaha nk'uko nanjye nshaka kumwubaha azagende si we mugabo wenyine uri ku isi n'inyagasamburirare mama aba rero ni ukuri pe yewe ariko ibyo bintu mwiga mu mashuri ubona byagufasha kumenya uko urugo rwubakwa kurusha njyewe nyuko warwubatse mu myaka 30 itambutse myinshi nyine umva rwose ubundi umugabo nyamugabo ni icyamariye urugo si icyo atwaye urugo niba mubana ntumusonzane ntiwambare ubusa ntiwifuze uwo mugabo bagukunda rwose kujya rero guperereza ngo ku gasozi yakoze ibiki ibyo byitwa kumurebuzwa kandi abagabo ntibabikunda mama wishaka kumfatirana n'uko nkunda amani ngo mpindurire umwanzuro wanjye nyamara ndakubwiza ukuri ndimo natekereza ukuntu ari umusore mwiza ushinguyeho imibiri yombi rwose nkumva ibyumbwira nabyemera ariko nanone nakwibuka ko ntashaka umugabo uzansaza amufuhira nkumva na nimero ye nahita nyisiba pe Sheri none se kutambwiye niba nta muntu wakunze cyangwa se niba wagenda utanzisubire none se kambwira Sheri ubu se we wagaye icyo umukunzi aguhaye ari ukugishima nyine gusa uvuga uti akimpanya umutima mwiza ariko no kugishima kuko ubona ari cyiza cyane koko nawe se hano washimye cyangwa nuko twahazanye uya nashimye cyane kuko ari heza nuko kuba twanahazanye bikaba agahebuzo ubundi abantu bajyaga bavuga ko kuri iki kiyaga ari heza ariko nari ntarahaza cyane kuko ntako bisa nko gukora akantu gato cyane nk'aka ukagashimirwa n'umukobwa mwiza nk'ayo ko ari icyo wakoze shaka wumva utazi ukuntu wawe pe hanyuma rero wumva yongera mu 500 ariko gusohokera ahantu nk'aha ntabwo ari akantu gato ntushaka kubura amafaranga y'urugendo gusa utiriwe ushyiraho nawe ibyo twariye ugasanga ari amafaranga menshi rwose amafaranga se shaka biro kudufasha gusabana n'inshuti wagize ngo kuyo yaba wazaya bari ukazagira icyo ukora reka reka ubu koko niyo wabika miliyoni ukajya urambura imbere yawe rwose ukayireba yaguha umunezero nk'uko kureba utu twana turimo twagangarama reba shanga kariya gato karimo kongera ku gipi ese ubu yakaruhaga uzi ko numva najya kugakuramo umva abana ba hano baba bazi koga cyane ku buryo utakeka inaha
Akabana bose afite nk'imyaka 5 abazi koga. Ku buryo we yanakoga nakakwambutsa kugirira. Yego. Basha. Nukuri nanjye birantangaje. Ya, rano hatari kabisa. Ariko nanjye ningaruka. Nzaza nabyiteguye ubundi nza n'imyenda yo koga. Ubundi niyogere. Ko ntacyo nakora se kugura kanyana ka data bukwe. Umva kugira sheri. Nuko inejo nushaka kuzambire tugaruke. Ndaba kunyeka rwose ambe imyenda yo koga. Kuranyumvira ayo magambo. Hanyuma se ngo byose wabikora kubwo agakikande. Umva ye kutungurwa se. Nabivuze niba haza komiseri wa polisi. Nge nabisubiramo. Nabisubiramo kubwa kanyana ka data bukwe. Ntacyo nakora rwose nejo twagaruka ubishaka. Ariko ama ndakunda ubu dutendekanije turi abakobwa bangaye cheri kwicyumbajije ikibazo nk'ikingi cyakakanya iyo ndeba ntujye mbona mu mwizerwa ku buryo mva ngukunza urumwe nagira ikibazo uri umusore mwiza uri umusore mwiza cyane pe kandi urabizi aho ugenda naho uba naho ukorera haba abakobwa benshi kandi bose baba bakureye biragoye rero kutaba ufite abakobwa benshi cyane uterita kandi nawe amagambo yawe ntiyoroshye umukobwa wese waguha umwanya n'urukundo aba yaruguhaye asha sinzi niba mfite amagambo meza pe cyangwa se kuko niba umbeshye gusa niwe mukobwa wa mbere ubimbeye kuki se abandi batinya kubikubwira nshobora kuba ntajya nyababwira ama ndakumva mu by'ukuri sigigira kwifata imbere yawe usiga mbwira ijambo ryose rikangira igishushungu nkirwa mbitekerezaho umusukira kabone niyo wambwira ngo urankunda nirirwa mbyibazaho umunsi ukaringa kwerekeze nakubwira ko ngukunda ukabyibazaho umunsi wose urumva nkubeshya se nakubeshyirira mana inshuti yanjye uribuka neza uko twahuye ndabyibuka nyuma rero wakomeje kujya umpamagara nkumva ni byiza kwivuganira nawe gusa nkiyemeza ko tutazakundana rimwe bwa kiri utampamagaye nkumva sinzi uko meze mva wanyibagiwe ubundi njye nkakwihamagara sinakwibagirwa bigenda biza noneho bigeze aho sinkibashije kwicunga kuki se yibuzaga kunkunda umva gutakunda umusore ucuruza imyenda adafite akazi keza uwabandi icyo ntarebaho nicyo wenda udafite icyo akora biraguye kuko wibaza nuko abayeho bikakuyobera ariko ukora niyo yabacuruza amagi kuba mutunzi ahubwo nibazaga kuri ibyo nakubwiye ko abakobwa bagushaka ari benshi nkumva sinshaka kwihangayikishiriza umutima nkujyana mu mapiganwa y'urukundo kanya reka rero kugira ngo nkumare amakenga wemere ko ari umukobwa wenyine ntekereza mu cyumweru gitangaza kureba muzehe tuvuga n'iby'inkwano maze duhita tudegura oya ibyo ubaye ubiretse rwose tubanze dukundane iminsi dufate igihe cyo kumenyana imico n'ingeso zacu tumenye niba tuzabasha kwihanganirana reka ntabyo kwitondamo none se kukuze nk'abankuze tukaba dukundana dusigaje kwigana niba umwe muri twagona cyangwa utinya gusohoka hanze niyo twakundana imyaka 5 ibyo ntabyo twamenya tutararana pe kuva nge ntangezo nkuziho ubwo izanjye uzaziga turi ku bana hanyuma se mugwane ndakuzanira gake rega burya wowe rwose uzajya wihangana nkubaze cyane kuko uyu munsi unywa agacupa ejo kanywa imitobe ejo ubundi ukanywa inshyushyu senjye amenya rwose icyo nakwakiriza n'ubundi kumenya byatuma umenyerega nzajya nkomeza nkuvangavangire uyu munsi noneho uramvanga ute rero ugiye kunza inshyushyu noneho oya uyu munsi urabizi nzanira amazi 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 rwose umva rero nkubwire fata igikombe ugende usuke ayo ushaka hariya urumva unayanywera iyo ngiyo rwose njyewe sinshaka umuntu unywera amazi iruhande amafaranga yanjye arasugiye rwose ejo nzayaguramo akantu ku kazi aha yewe erega ejo nimugoroba twavuye mu kazi duhitira mu kigare turanywa shaho ariko numva n'ubuze ikindi bope none se wikoze kurwa n'izindi ubu nzongera kunywa muri weekend itaha Shamugwane rwose wowe nushaka uzibera umurokore rwose inzoga uzazira cyane ubundi uze mutazishaka ahubwo ni ngiye uzinywa nk'uzishaka none kuko ngiye nyine ngo inzoshoboye hari abandi rero bazinywa ukagira ngo harimo guhimana nazo cyangwa bazimuhanishije ubu ni ngiye n'amani rero iyo twihaye umunsi wo kuzibabaza turarisoma twakumva amasogisi yatose
tukamenya ko zigeze mu birenge nyine tugahaguruka tugataha shamuramwa byo rero mwebwe rwose muri abasomyi byahamye none nahoze ngewe ntajya kubigereranya nkiri umwigusomesha gato ese ubundi amani yagiye ko narinjije kumureba niba rero warukuzanye gusa rero nushaka bitahire ntaza vuba yagiye gutereta hese noneho kandi kwiyari kumwe n'umukobwa mbizi agatima kamwikura we yagasize mu rugo yewe nuko ntubaze narenga tangaye none agiye guhura n'umwe kanyana mukorana eh kandi ukuntu bahararanye muri iyi minsi nkeka ko gutaha rwose atari iby'iyi ngoma ariko noneho amane nubwo batubwira ngo iby'abakora arabizi shano umukoboyi pe ariko banza afite ikibazo ku bakobwa akaba atabizi ngewe nari nzi ko ibyo n'akanyana atari ibintu bizakomera nk'uko bimeze ubu rwose ngo bitazakomera ahubwo se hari undagitekereza utari kanyana mana yanjye we ngira ngo hari niwe bazabana ibya nibagwire byararangiye none se umuntu ndyama bavugana nkaza kwicura nkumva baracyavuga mana yanjye urumva ari ibiki koko yaba ndumiwe rwose aha ngewe je umukobwa yarambwiye ngo amana yamusabye ko babana urumva ubwo rero umukobwa atekereza kumbaza ubunyangamugayo bwe kuko we ntabwo amuzi neza kandi koko nibyo umuntu bamaranye amezi atatu ngo nibabane kubahuye n'ihurizo ritoroshyera bivugwa se ubwo se umubwiye ko ari inyangamugayo gute reka nkubwize ukuri mugisha aho ngaho byanze bikunze urya iminwa birumvikana none se narebaga kumubwira nti nta bunyangamugayo bwe ahubwo umugayo awukunda kubi mva naba ndimo nsenya urukundo rw'abandi nkareba kumutaka ntutomboye umusore w'indakemwa mu mico nabwo umutima ukanshinja icyaha cyakora biba bikomeye singiye ukubeshya gusa rero njye sinajya gushora umuntu w'inshuti yanjye nasiba kuvuga ngo ni mubi kugira ngo atava ahagira ngo ni ishyari nanone ariko nanone sinamubwira ngo atomboye rudasumbwa namubwira ntitonde ubanze wicungire neza inkuru mbariranira tuba kanyana rero ukuntu yahiye ubanza unamubwiye uti witonde ushishoze nabyo yabimubwira kwiki ntukuri pe nk'aba rero baba bageze ku rugero rwo kubana hari igihe baguhindukirana ugasanga ubaye gateranya imiryango ariko rero hari ikintu ubundi ndi kwibaza cyane anyoye iki kunze ko impapuro z'ubutumire za nibagwire zasohotse uwo mwana aramubeshya ngo bimufashe iki oya se kandi burya se zaranasohotse amahinga cyane yaba abadata we njyewe rero mperuka cya gihe atubwira ngo biyunze na nibagwire bagiye no gusubukura ubukwe bugakomeza ariko sinarinzi ko bazitanze zarasohotse rwose nuko nashaka kujya hariya mu cyumba cye nagenda nkayikuzanira ukirebera nawe mana we ahubwo wasanga muri bwa bukobo yibwe ajya avuga ako kana ashaka gukora iryo dufaranga yewe mujye ndumiwe pe yampaye akanyana ku ifaranga rye ridapfa kumuvahora ahaha umuntu ujya wiyiriza ubusa ngo yaje ariye arongera kurya atashye buriya hari icyo yamumarira urakunda we nturuzi sha ubuze n'abasore bangahe badashobora kwigura ikiro cy'inyama ngo akirye ariko mu mahoteli bakagura inkoko yose iyo wasohokanye n'abakobwa gukora nanone kwabona rwose ntabwo biba byoroshye pe wigeze kuzusanga si Marise ntabwo ninaraje gusa nahoraga mbwira akanyana rwose ngo azambwire igihe mbonekera nzaze kubasura rega biba bigoye umuntu abaca hirya no hino ngo arebe ko yahangana n'iminsi ngira ngo ibyo ni ibyacu tukiri bato rwose nk'amwe bakuru ntimuba ntimamugihangana nawe cyane hari icyiza kimenze se wa mwana we ntuzi ko umuntu avuka arizwa n'ibyo abonye ku isi agakura yifuza ibyo abona ku isi akazarinda anapfa atanyuzwe n'ibyo yabonye ku isi nibyo da ariko nanone mbona nk'umuntu mukuru ashaka yakwica rwose akaruhuka agacungana n'uko atazabura ikimushajije mva ye buriya se imishinga ntiba yarabaye imiti y'umuntu atangiye kugera mu myaka yo hejuru reka da nanjye nkiri umwana niko najyaga nibwira numvaga ko umuntu niba yarabyaye akaba afite aho aba ashaka yakwicara agatungwa n'ubwizigame bw'izabukuru cyangwa akarya ibyo yakoze ariko rwose ntakubeshye ubu iyo bwije nta kantu nkoze mba numva nihomeje pe niba ari ibyo koko wa mugari nta mugabo rwose ujya umara imishinga imishinga se yashirite kurinda ujya no munsi y'igitaka wari ugifite ibyo wagomba gukora
ariko twaganiriye nibagirwe kukubaza amakuru yawe yandi. Eh. Ndabona ntakomenye neza, niba ari amaso y'izabukuru sinzi, ariko ntugire ngo nakwirengagije. Eh. Aba ntabwo ari amaso y'izabukuru. Eh, ntabwo musanzwe munzi rwose. Eh, ubone giye nitwa Mani Nkorera ino nkaba ndi inshuti ya Kanyana. Ewe ni byiza. Rwanyuse kwivuko naho nino cyangwa nukwakorera gusa. Ngiye mvuka hakurya y'ishyamba. Ariko nyine nka kuri twavugaga nyine aho ubuzima bwerekeje umuntu ntiwe yerekera. Maze iminsi ntumashakashakira. Hari ikindi se waba ushaka niba uha ukaronka. Akoronka ho nararonze pe. Ndetse hirya y'amaronko rwose hiyongereho n'umugeni. Ureba mu byari binzanye nje no kubabwira ko nahuye na Kanyana. Tukamenyana tugakundana. Ubu rwose twarimo tunategura umushinga mwiza wo kubana. Ibyo ni byiza cyane. Niba mwarakundanye se mukaba mwarahuje, ikindi cyababuza kubana ni iki? Nta kibazo rwose, mukomeze umushinga wanyu kandi nanjye ndabashyigikiye. Murakoze rwose. Buriya rwose iyo abantu batangiye kuvugana imishinga nk'iyi hari ubwo bajya kuganira ku bintu runaka bagasa n'abarumbye. Ariko ntabwo ari ukurumba nyakurumba da. Ahubwo ari ukubona nyine byinshi byo kuvugaho, ugasanga n'igihe wenda ugeze no mu rugo umuntu atinze cyane. Nibijya biba kuri Kanyana mujye mumubabarira. Hahanwa njyewe. Ibyo birumvikana. Kandi Kanyana n'umwana wanjye nirereye muzi imico n'imyifatire ye. Ntabwo agira ingeso yo kubeshya. Yambwiye ko avuye ahantu simuburanya mbamwizeye rwose. Nuko uri umubyeyi mwiza rwose na Kanyana yarabanshimiye cyane. Naho ubundi rero ikindi cy'ingenzi nuvaga twavuga naho ni ibijyanye n'inkwano. Amanishe mwana wanjye, ubwo by'inkwano uragira ngo tubivugane iki? Urashaka se ko nguca amafaranga ngo mpana aya? Cyangwa urashaka kumbwira ko ufite ngo wumve ko nyemera? Urumva njyewe nariteguye rwose ibintu byose nabishyize ku murongo. Ndumva ari cyari gisigaye cyari cy'inkwano. Gusa nyine mu Kinyarwanda murabizi murabizi ko nta wikosha. Nashakaga rero ko mu nkosha nkabakwera ubundi tugakomeza gahunda zo kwitegura ubukwe. Kandi nawe urabizi ko mu Kinyarwanda nta mubyeyi wumvikana n'umwana inkwano. Ababyeyi bashyingirana ni bo bakoshanya. Ndabizi. Ariko nanone nyine kubera ko byagwana ko papa yaviriye akazi no akaza kumvikana namwe ngo atahe kandi azongera agaruke mu bukwe. Numvaga ntacyo bitwara ngiye twavugana cyane ko n'ubundi ari ngiye uzayitanga. Ibyo nta kibazo kirimo. N'ubundi ntabwo numva ko tugomba kumvikana inkwano. Ntabwo Kanyana ndi kumugurisha kuko sinabuze ibyo mutungisha kandi sinanamuhaze. Uzicarane nawe murebe ubushobozi bwawe, murebe ibyo muzakenera gukoresha mu bukwe bwanyu, murebe n'uko muzabaho nyuma yo kubana. Noneho muzi igisubizo cy'inkwano mukwiye gutanga. Byose uzabivugane na Kanyana ngiye muzamenyesha gusa. Sore mwe rero ndagira ngo mumfashe akantu. Akahe kandi? Murabizi rwose ko umutwe umwe wigira inama yo gusara gusa. Turabizi. Mfite ubukwe rero murabizi. Rero mbere yo kujya kubibwira abantu benshi no kubatumira mu nama y'ubukwe, nashatse ko mbanza kuganira namwe ngo mumpe ibitekerezo byanyu. N'ubundi nyine ngo ujye gupfumbata ahera kuba baryamanye. Si ibyo se. Ntabwo wajya gukoresha inama rusange utarabanza kutuganiriza twebwe b'imbere rwose. Gusa ngo ukosoreho gato. Nta manama abaho, habaho inama. Abyumve. Nawe ariko nanga kuvanga ibitavangika mu gihe. Ibiki? Ubusa nuko tuje kwiga kukwe bwanjye, tuje kwiga kunoza Ikinyarwanda. Byari ngombwa ariko. Navuga inama cyangwa amanama cyangwa ngo si uko wumva icyo nshatse kuvuga. Wase kandi. Umva ma. Cya wemera gukosorwa rwose. Inama ntabwo ijya mu bwinshi. Yaba imwe cyangwa eshanu zose ni inama. Kuki si Ikinyarwanda wumva ko wakivuga uko ubonye, ariko wajya kuvuga indimi z'ahandi ukitona kudakora ikosa? Aho nakwipfobya no gupfobya ibyo wanyu wumvamo? Mwabasore mwe rwose byose ibyo byatuzinduye. Niba mushaka ko tuziga kuvugana no kunoza neza Ikinyarwanda, tuzayifatira umunsi wabyo. Akanya rero mureke tugaruke ku bukwe bwanjye. Nta kibazo rwose ama. Ko duhari se turi inshuti zawe, ikibazo ni ikihe? Ngaho we tubwire ubufasha udushakamo rero, kuko rwose twembi turiteguye. Bwaba bw'ibitekerezo cyangwa amafaranga, turi tayari. Ni ukuvuga rero ngukunda ibintu bimeze. Ejo navuye kwa data bukwe kumubaza iby'inkwano. Nuko? Ariko mwa bahungu mwe, natunguwe no gusanga Ruhumuriza ari imfura ikarabye.
umuntu wambwiye ngo umukobwa we ngo aramukunda cyane ngo ntamugurisha yahise akubwira ngo uzijyanire nta n'igihumbi umuhase cyangwa yaramukwimye ngo nzamugumana ntaho azajya sha ni nkumva kwemeze rwose ntimo gashyuha guswe tubwire nyine umuranzi rwose yo nifunze imbere y'abantu bakuru rwose kuba babona ndi ntama y'u Rwanda ubwo rero umusaza nabwiye nti rwose ibintu byose biri ku murongo nsigaje kumenya rwose nzakwa yonyine ndakumva nyine ubwo wamubwiraga ko nta n'ikibazo cy'amanyarwanda ufite ntashaka na miliyoni uyimuha ntonzi se ahubwo namwumvishaga ko ashaka rwose namuka no mu madolari ubwo rero ikintu cyantunguye ni ukuntu umusaza yambwiye ngo ibyo ntiyemurira rwose ngo icyo nzavugana n'umugore wanjye ngo nicyo azashima none se ikibazo ni ikihe uwo musaza ahubwo ni imfura cyane iyo aba ababyeyi bose bubakiraga abana babo gutyo washyize nkuru na Mugisha wirigurira ngo yabuze inkwano ze ntiyahita arogora uzi kureba abandi rwose ariko kwikebuka byarabananiye mva kandi haryowe Chantali waramurongoye wumvira kandi cyangwa muracyari abana ntimurakura ku buryo mwashinga urugo cyakora ko bagisha inama ni ukuri umuntu ayegesha pe ubwo mwigire mu biganiro byanyu ntimuramfashe icyo mbakeneyeho Mugisha namugwa neza we ariko se nawe wajyuta erega nuko we mbona uri kwitesha umutwe ku busa si byo se none se umusaza akwegurira uburenganzira bwose bwo kuzumvikana na kanya aha utyo rwose ubundi mukamuha iyo mushaka si byo se ikibazo ufite ni ikihe kora kitubwire genda nyine bivuganeho na kanyana ikibazo erega kanyana namaze kumubwira ko mfite agafaranga gafatika kandi rwose na se namwiyemeye mu buryo buhagije nimunibaza kanyana nashaka ko ntanga ibifaranga byinshi ariko kwakeka ko nyafite nzabigenzane witaye mu kagozo ho ngaho ndibaza ngo mpagararire muri 300 ubu ntiyanze kakoko muri 500 se ndayakura kandi nkurikije ko nifunze kuri data bo azabona ari make pe kanumva ikibazo kirusheho gukomera umwanya wa 500 usuvuga ngo bazayagaya ayo 300 yaguteye iso ni ubundi urayafite sha 300 rwose nta kibazo nayabona pe wayabona ariko wibuke ko ubuko atari inkwano gusa sibyo ama soko kwinjira mu buzima cyangwa ngo mbe ngusuzuguye ariko se 300 wayakwa udafite ayo uzakoresha ubukwe ndetse n'azagutunga nyuma y'ubukwe yekora erega buri hari akabanga mfite mwe mutazi ubu ndyamye agafaranga kandi bagwiriye ampaye ngo kamfashe mu kwitegura ubukwe rero niyo nshaka gukoresha nubwo adahagije neza ama ngo nibagwire yaguhaye amafaranga aziko murimo gutegura ubukwe none niyo ugiye gukoresha ubukwe bwawe na kanyana yaba batata we hanyuma se ntabwo uramuhakanira ko ubukwe butagikomeje ariko bose urumva ubwo bujajwa nabugira ntabwo iryo kosa narikwa niyo mpamagaye rwose mubwira ko mvuye gufata intwererano gutumira inshuti zanjye erego ejo nshobora gukwitwa nkamubwira ko mbuze nk'ibihumbi 50 ngo nkemure akana agahita abima umunsi yakuvumbuye ama ntabwo ibyo urimo ukora ari ubukoboyi nk'uko wabitubwira ubukoboyi bwahise urimo urakora ubugome bubi cyane rwose usibye ko bitazaguhira wihangane kuba nkubwiye nabi kandi n'inshuti yawe ariko nawe wishyire mu mwanya wane baguhe ubwo abwira abantu ngo afite ubukwe atumira atwererwa wumva uko bizamera umunsi w'ubukwe bwageze akagutegereza akakubura tekereza n'ukuri shaje uva muri ubwo butetse bwawe mujye uko nzitwara muri umukino wanjye ndabizi kandi sinzabigusaba mu inama gwike uko nzitwara muri uyu mukino wanjye ndabizi kandi sinzabigusaba mu inama ariko se koko ama ibyo Mugisha avuga nibyo rwose naba nibura namukatete wamubwije ukuri yakira ariko uratekereza ko nibagure wanze kugira icyo ubwira akagoma kwitegura ubukwe nageze umunsi wabwo agategereza abaza gusaba ntababone bizakugwa neza koko rege ibyo byose ngiye narabiteguye ubu ngiye kwihutisha ubukwe bwanjye na kanyana none amateka y'ubukwe bwanjye nibagwire azajya kugera narabanye na kanyana kandi azaba yarabyumvise yakira ko tutakibanye ama reka nkubwize ukuri ndarahiye ku izina ry'Imana ishobora byose dore aho turi ahangaha nutabanana nibagwire na kanyana ntimuzabana ubu ni ubugome bubi cyane nongere musubiremo ngo ni bubi cyane niyo babakobwa uri muhemukira batabona icyo bakugira ariko Imana yo yonyine ntiyakibura reka Imana nayo ntabwo yanga ibyiza none se mwabahungu mwe namwe mu bwiza uri njye warongora nibagwira ute nk'ikijerekani utaye umutema shyushyu kanyana nawe mbwira ibyo urivugira sha abahungu ari benshi ku isi mwaretse nkirongorera umwana nkunda ko nawe atazaba uri umukunda ko mu bizi aho ritarema ingaruka uzayibona Mm.
Niwagwire. Ngwino neza imbere ye, mfite amapantaro meza n'amashati. Komera mugi. Ubwo nayo gutanga impano ari. Ko mbona hano se nta mwenda wagikombwa haba. Keretse nindangura nange nkajya gucuruza. Ngwino yewe mwereke. To. Rebo. Singa amapantaro se kandi nawe ukabuyambara. Wagura ipantaro cyangwa ishati rwose. Usaha harimo ipantaro cyangwa ishati y'abakobwa koko? Erega ibyo nibyo baba beshya yewe. Nta mwenda umugabo yakwambara ngo umukobwa yikutawambara. Ubuse iyi ipantaro yanjye wayambara ukajya muri gahunda zawe ubwira ntawe ukubajije ngo kuki wambaye ipantaro y'abahungu? Nuko ntawaba yanyitayeho. Ariko mpuye na mani nicyo yabanza kunyereka. Nawe mushobora kumara n'isaha atarabibona rwose. Erega buriyo muhuye ntabwo abanza kureba ibyo wambaye. Ubwo se atabanje kureba icyo umukunzi yambaye yabanza kureba iki? Yewe se ngaho nibereye. Nuko adahari ngo tumubaze iyo muhuye icyo abona mbere. Ngo ntawe uhari? Ntawe uhari. Ngo ntawe uhari kandi mu kanya namuhamagaye ngo njye kumureba mu rugo akambwira ngo ari mu kazi. Oya, kubeshya ntabwo yigeze agera mu kazi. Nako yari ahari atashye mu kanya agiye kugira ate? Mugi, wimbeshya mbwiza ukuri. Amani ari mu rugo cyangwa ari hano mu isoko? Yari ari hano mu isoko, noneho arahava ajya mu rugo. Ahita hava ajya, nako mu kanya nyine arahava ajya kurangura. Ariko urabona ndi umwana ku buryo nayoberwa umuntu urimo kumbeshya mugi? Ibintu murimo mumfindafinda ni ibiki wowe na Mana? Kandi mugi, aho ubera mubi uba wigira umwana mwiza kandi byose muba mwabyumvikanyeho ngo mungire n'imico. Ntibagwiye. Taramye. Hari ibanga amaze iminsi nshaka kumena, ariko ntibyoroshye gukorera emereye cyane. Ni ibanga ryanjye se ushaka kumena cyangwa ni iryo ndushaka kumenera? Ni ibanga ry'inshuti yanjye magara nshaka kukumenera. Kuko ari ibanga ribi rero, kuguma kuribika biramvuna cyane. Maze iminsi nibaza uko uzabyakira nimbikubwira. Nkumva uzamfata nabi cyangwa inshuti yanjye ifate nabi. Ko nteye ubwoba mugi. Ni ibanga Samani yampishe ushaka kumbwira. Mana umbabarire ntumbwire ko hari undi mukobwa yateye inda. Kuko noneho nasara cyangwa ngatoragura amashashi. Nibagwi. Kanone. Nashatse kuguhamagara kuri telefone ngo mbikubwire. Numva ntibyakunda. Ntekereza kukubwira ngo tuzahurire ahantu. Nabyo numva wabigiraho ikibazo. Kandi na Mana amenye ko twahuye ntiyabifata neza. Gusa uyu munsi ubwo nsanze ahangaha wizanye, ngiye kubikubwira nduhuke. Ahubwo wowe urashaka kundisha umutima. Ibyo bintu wabanje guca hirya no hino ukabisasira ukabyorosa ni ibiki koko mugi? Ntibakwiye. Karibu. Erega Amani ntabwo afite gahunda yo kubana nawe. Afite undi mukobwa ntari bukubwira amazina. Bagiye kubana kandi vuba cyane bishoboka. Sekaza. Udatuma nguseka nkaguha inkwenene mu isoko bose bakamenya uwo uri we. Ibyo se wabitumwe nande ngo ujye kumubwira ko ikiraka yaguhaye cyakunaniye? Nari mbeze ko utari bupfe kubyemera. Gusa ni ko kuri. Nta n'umuntu wantumye rwose. Ni umutima wanjye wambuje kugumana ibanga ribi. Bizatuma undi muntu akomereka kare nari mfite icyo nakora mbere. Mugisha rero. Ndakumva. Reka nkugirire akabanga singuteze isoko ngo na Mana bimugereho umushwane kandi mwari inshuti. Gusa nkubwiye ko atari uko bica ubukwe. Ubutaha nujya no guteranya abantu ujye ushyiramo n'akenge gake byibuze. Ubwo se urumva ikintu nk'icyo cyakwica ubukwe bugeze mu mahina? Ese ntunibuka ko twatanze n'impapuro z'ubutumire n'abantu barimo kudutwerera? Izi ntebe ntazo twashobora pe. Ni ugutegereza Mugisha akazaza mukaziterurana. Ariko rero kandi njye nanga kuko wivunisha pe. Mbese ubundi nigeze nkubwira ngo terura intebe? Ahubwo genda ufate iriya matora iriya aba ariyo ujyana. Nacyo sinagishobora kitazinze. Byarutwa nuko natwara amajerekani. Amajerekani n'amabase rwose yarekere Mugisha. Eh, turimukana ibintu bimwe na bimwe ibindi Mugisha azakomeza bikoresha. Ubundi se Sheri? Ndakumva. Ubu tuntiwari kutwiyimurira koko? Yewe, wangoreye ubusa rwose.
Sha kubyimurira nari kubyimura ariko ikibazo sinari kumenya uko mbipanga hariya mu nzu nshyashya. Nari kugenda ndundarunda nk'urundi nkwe. Nubundi rega biriya tuzabisubiramo. None se ko tutarashyiramo akabati, tukaba tutarashyiramo intebe, urumva nyuma tutazasubiramo tukongera tukabitunganya neza. Ariko nubundi se kimwe ngo kuzagenda tubiyoraho bigerekeranye da. Wabona ari ibyo twari kuzasanga byarangiritse kubera kurundana. Ikigikapu ariko nacyo ni icyawe. Ikigikapu ni icyawe? Ndabona harimo albumu y'amafoto yawe. Icyo ni icyanjye nacyo niba ugishoboye kizane tukimure nacyo. Ino zo umuntu ayipanze ayikoze mu gakira isuku wagira ngo arayifatanyije neza. Sheri Kanya Karame Amaye ese wa ugiye mu biki kutavuga byagenza gute kutari kuvuga ese ama ufite ubukwe ryari ngo iki ariko Sheri urambaza ngo mfite ubukwe ryari uhese ubufite ryari mfite ubukwe mbere yuko ubugira ngo ariko ibyo uvuga ni ibiki Ese abonyeze mfitazo z'uko bwa mukuru wanje. Shashari nyine mukuru wanje twarapingiye ngo sinzamutanga kurongora. None yabonye mu rupapuro rw'umutume nawe itategura uko ejo bundi. Ubu tuzava mu bwacu tujya mu bweda. Hanyuma se mukuru wawe mwitiranwa amazina yombi. Cyane da abana b'iwacu twese twitwa izina rimwe ry'ikinyarwanda rya papa. None abahungu bose nabo bakitwa izina rya kabiri rimwe n'abakobwa bakitwa izina rimwe. Nibyiza da. Hanyuma se kuki ataguha invitation imwe akaguha nyinshi aho kuzitanga mu nshuti ze n'abavandimwe be? Urumva nyine yazimpaye nanjye nyine yarazimpaye ndazigumana ariko nzazitanga nyine ku bantu b'inshuti zacu z'ibinangaha. Ariko byigutera ikibazo Sheri ndabona rwose wigizeyo impungenge. Uwo mwana rwose kandi ndagukunda rwose ibi ntanga zigiva pro byegotesha umutwe. Apa. Ebye sabe navuze iki? Ama. Uramukiyo natinze tuzongereje. Oya shakanya. Ugenda rwose utishimye kandi uvuye kureba urukundo. Uye vuretse mbanze njyana tutuntu hariya mu rugo maze nze ngo herekeze. Oya si ngombwa kumperekeza kandi ufite akazi urimo. Oya shano kwende guherekeza. Sigara wimura ibisigaye nta kibazo tuzavuga. Oya Sheri. Oya ikintu cyasekeje mukate Icyo ntegeka cyose ndagikwaye ko rwose mbabarire munsezera ari wowe nakunze. Oya ibyashyari ubu biretse ubanze unyite Kanyana. Mbere na mbere ubu tugomba kubanza gukemura ibibazo waduteje twese. Ama uhora agasoza ubusa kagatuma ku kandi katuramporere. Wihaye kudukina nk'ukina umupira ariko ibi bibaye kugira ngo ubone ko umukobwa atari igikinisho kinisha ibyo ushaka. Yego rwose. Wagihaguruka kibika ejo wagikenera ukacyubura. Ariko se nibagwi kuko uravuga ngo nturi igikinisho nkoresha ibyo nshaka nigeze ngukinisha. Noneho niyo mpamvu wanyanze rero ujya gushaka buzakinisha. Hanyuma se Kanyana we yarakwemereye. Wasanga nanjye ariyo mpamvu yamishayishe ko mwari mufitanye ubukwe kugeza ubwo niboneye invitation z'ubukwe mu gikapu cye. Noneho Kanya ntacyo natware mukatete kuko niwe umufitiye umwana. Ntahanjyana nandeke nditunze ko yanyanze akambwira ko ndi indaya se akanga gufasha n'umwana we yaranjyanaye. Ariko namwe rwose mwimvira aho indi mwe mureke dushakira nk'uko twakemura ikibazo. Ikibazo? Mu by'ukuri rwose sinabeshya ko mwese mutabaye inshuti zanjye pe. Ariko uko bimeze ubu ngubu murabona ko rwose n'ubundi mwese tutabana. Mureke rero dore ko
twakemura ikibazo maze gahunda zikomeze. Urumva se wowe byakemuka gute? Dore twese turi abagore kandi wagize injiju kinyi imitwe uko ushaka. None wowe nk'umuntu w'umugabo kandi ufite ubwenge, tubwire uko wumva twabikemura. Eh, natubwire rwose. Rego ubundi buryo bakora ibyo ushaka. E byose uteretana n'umuntu mukunda na musohokana mukabekana ntacyo. Eh ariko rwose bigeze ku ngingo yo kubana burya ni byiza kubana n'ukunda wiyumvamo kurusha abandi bose. Ngenge rero mbabwije ukuri rwose pe. Nge nababeshya. Nkunda akanyana kandi niyo tuzabana. Kanyana nkaba ntoranyijwe mu bandi ntoranyijwe ubonye umugabo ubwo nibagwire na mukatete mwihangane mugiye mu gitegerejo zababega none se sheri ko ntoranyije mukatete wakubyariye umwana uramushyira hera ariko rero mukatete cyazo kinini nagikemuye pe gutse kuko na mbere kose rwose namubwije kuri ko ntamukunda nubwo nyize nyine nagize ibyago tukabyarana. Mbese ni impanuka. Ariko ya. Ni impanuka rwose namwe murumva ko bitari gupfa gukunda. Ariko ni igitangaza wa musore ngo wakoze impanuka unterina. Nasubwa warigendera gutambonye nturuka hariya warangaye turagongana bansamye inda yawe. Ariko rero mwense ariko namwe nyine nimwumve byibuze basi mbabwire. Oya rwose byose nahakana ko ntagize irari tukaryama. None. Ariko nyine irari nyine nta rukundo rwari rurimo pe. Niyo mpamvu nakubwiye rwose kuzishakira umugabo icyakora umwana rwose nzajya nkomeza ngufashe kumurera. Harya ubwo kuba umwana yavuka umaze kumfasha ikira? Amufashije iki? Niko ye, hari agatambaro kawe se agakabutura ko kumwambika. None se kwa byende mu myiteguro uko kuko ni gukura amafaranga. Ariko rwose ubu ngumbyemereye imbere y'umukunzi wanjye Kanyana ko nzajya ngufasha. Sheri. Ndakumva. Aricyo ntituzajya tumufasha kurera umwana uko tubishoboye. Nta kibazo rwose Sheri. Tuzajya tumuha tubonye kandi ntazanga. Ntiwumva rata. None se ikibazo cy'amafaranga nibagwire yafashe cyo ubwo turagikemura gute? Ariko se koko nibagwire. Kuki wansebeje nge hari amafaranga yawe mfite? Bya bihumbi 50 ampa ejo bundi nibyo ushaka kunyicyuza kugeza naho urinda kujya kwibwira umukunzi wanjye. Kagira impamvu tubwire. Aveze nagusebya nibyo nagize ibanga nkabivugira hano. Oya bibwire. Ngo 50. Nyavuga zose hamwe nayo mama yaguhaye nyongereho. Ngira nyakubarenzane n'utupapuro twasheke tugaragaza ari naguhaye yose. Gose. Ni reka mubwire rero rwose niba nakubwije kuri rwose ko ntagukunda sinzi impamvu ushaka kujya kunyihambira ibyo kuzana ibimenyetso rwose ntabyo nshaka pe ibyo kuzana ibimenyetso byo ntabyo nshaka icyo nzi cyo rwose nuko amafaranga yose nzayaguha kandi nkayaguha yifuza. Sheri yamuhe rero sinshaka umukobwa uzajya ubyukiri wanjye akahirirwa kanaharara yaje kwishyuza banzu yashaka uyamusubize mbere yuko tubana ko nibagwi ndakumva nuko rwose mbabarira rwose nceye bugufi cyane umbabarira uriya mwenda wose ndawuze kandi ndawuzirikana sibyo reka nkore ibirori byanjye birangire nyuma ubukwe rwose nzajya nkwishyura gake gake kugeza amafaranga yose nyamazemo pe kandi rwose numva ariko ma hojye nsatsa cyane ngo nkwizirikaho ubu koko ngiye nakwizirikaho ngo nkukureho iki ko nyamara mfite amafaranga ngaho shingura ubona Kanyana muzabane neza nanjye nishakira abandi n'inyagasamburira upfa kuzanyishyura amafaranga yanjye gusa nk'uko ubyemeye. Sheri burya disi nibagwire n'umwana mwiza umuntu waguha amafaranga y'umushoka kuzamurongora none akaba yemeye kukureka ngo uzamwishyure nyuma gukora ubukwe n'undi mukobwa n'ukuntu abagabo babuze gusa hasigaye ikibazo cyanjye. Nawe se kandi ufite ikihe kibazo? Aha rwose niba ari ibijyanye n'uko turabivugana twihereye ntabwo twabivugira hano. Reka tubivugire hano kuko nanjye warampemukiye. Aye nka rero. Narakwizeye cyane nzi ko uri umusore mwiza. Ariko aho ubigeze icyizere cyose nakugiriraga cyarayoyotse. Ariko se ubwo ngubwo ko utangiye kumpinduka kandi. Umva ma, sinkikubonamo ubunyangamugayo nka mbere. Ahubwo nsigaye nkubonamo ubukundamugayo. Jamaye nka rero. Sheri nuko rwose mbabara wivuga gutyo. Nukuri rwose sine mubi byatewe n'utubazo rwose nari mfite pe. Mbabara rwose wongere unkunde unyizere nka mbere. Sibyo? Nakubeshye sinabishobora. Uko uzi kutasa n'inzu yasenywe na tingatinga. Niko nanjye ntabasha kukugarurira icyizere. Bavuga ko ntaho ritarema. Ubwo nzashakira n'inyagasambu. Urabeho kandi nagiye. Nibagwi ukanje. Sawe bari bayizwe shako ko rwose ngo akagabo gahimba kandi kataraza pe narabacenze ko none umwe bwe murancenga cenze
noneho nibaguye basi reka nkwibwirire reka twikomereze gahunda rwose yacu nkuko twari twarabipanze n'ubundi rwose ntacyahindutseho reka burya nuko nahuye na Kanyana akancuka pe n'ubundi rwose ngiye urabizi narakwikundiraga oya ntabwo najya kwihambira ku muntu utankunda ngo nukwinda gukunda ahubwo unyandikira urupapuro rw'ideni ryanjye n'igihe uzanyishyurira reka se koko amafaranga yerega rwose humura nzayaguha ariko rwose winyenga kandi unkunda mbizi mwino twibakira urugo rwacu muri somo ndaribonye umva sinzongera ingeso mbi sinzongera ingeso yo gukinisha abakobwa pe ndabikwijeje ama ndakumva byararangiye nkuko utabasha gusubiranya igi ryamenetse niko nanjye ntabasha kongera kugukunda kuri basi mbabarira urabeho ubwo numara kwandika urwo rupapuro rw'ideni ryanjye uzarunzanire ariko se koko nk'ibi ngibi ni ibyo koko ku mana yanjye rata mukate mukate ndakumva ngwino twitahire rata tujye kwirerera umwana wacu erega n'ubundi yose ni amafuti naringiye gukora nshaka gutuma umugore wambyara imvura nkajya gushaka imiguruko urakoze cyane nshuti yanjye amani urabizi kuva kera kose ndagukunda sinakwifuriza kubana n'indaya iyo mba ntari indaya mba nje tukabana ariko umusore mwiza ntuzabona n'umukobwa usambana kugeza n'atamenye uwamutinda oya rwose yakora nk'abariya abandi bagure na Kanyana mukate si byo oya rwose uri umwihariko wibuke ko twabyaranye umwana winyuma amahirwe rwose yo kurera umwana wanjye ngo ajye kuba nk'imfubyi kandi afite se nukansetsama harya umwana ashaka kwima uburenganzira bwo kurerwa na se yavutse uyu munsi cyangwa iminsi itambutse urwo rukundo rwa se ntiyararukeneye yego nyine niyo kosa nariguyemo kubera ubujeje ariko rwose wingira nk'abandi ubu surabona n'unyanga ubu narindi mukobwa wundi uzanyemera ko ibyanjye byose bigiye kujya hagaragara abantu bakabimenya ama urabaho rwose singiye kukugusha mu mutego wo kunjyana kuko ubuze ukugira oya rwose nyumva uzi nshakira undi mukobwa mwiza ntiwabura umukobwa ugukunda rwose kandi ngufite dore ko turi uburobo kandi ngufite mukate nanjye nzashakira mu ndaya nkajya ntaho ritarema n'inyagasambure na remadi muri uyu mukino n'inyagasambure rarema wanditswe na Manishimwe Dieudonne mwumvisemo amani mwakinwe na Imanishimwe Samuel mugisha mwakinwe na Habukubaho ya Sente mukatete mwakinwe na Maria Olive nibagwire mwakinwe na Mukeshimana Jeannette mugwaneza mwakinwe na Twagiraheze Evariste Kanyana mwakinwe na Mugeni Eme Liberata mwakinwe na Mukamusoni Josephine wabakineye Ruhumuriza ni Katarebe Jerome umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel ni mugira ijoro ryiza. Ikinamico.